Kuko Imana izambore kera nyiri umwana nigeze gutuka Imana ako Imana izambore. Watutse Imana ngo iki? Kera nyine nanyaye ko ngiye umuntu wa nyuma nanyuma ku isi Imana arimye nabi. Ariko najyaga mbifota. Najyaga ngiye mu muhanda kubona bakanshungera abana bakangenda nkava nkaga nkajya kurya nyuma. Abantu bangendo. Icyo gihe wareshyaga gute? Nari mfite metero imwe. Nose ngiye kubandesha gutya ngiye natutse Imana. Nose ababyeyi banjye icyo bakosheje Imana. Nona ni cyo cyo utarunazi wowe. Mvuka mu bari cyenda. Ako ni ngiye umuntu wavutsemo ndeshya gutya. Ubandi ni barebare. Eh warabona gusumba wowe. Eh, nshaka kujya ngono. Muri Kigali nago hari inzara nko mu cyaro. Ba mu cyaro basonza nabi cyane. Muri igeze Kigali mbari ibyiza byawe wabona nago usonza. Eh. Eka nibyo uriye mushaka kumaramo amasaha menshi. Bugeze urwana n'umuntu. Eh, narwanye biratinda. Byagenze bite? Nyega rwana. Nibwo iyo kurwana n'umuntu. Ako ni do. Ntabwo dore nko vungiye. Eh. Narangiye. Narwanye umuntu muremure. Turarwana turarwana. Ewa, tangira kuwa mukubise. Eh, mushira hasi. Turega turi kuganira. Ubu Kigali babigoye. Bisa kufite miliyoni. Kandi nayo ndatunga. Hari uwigeze kwa ka miliyoni? Oya, nawe nyatsa. Hati bya byose mbora bisaba miliyoni. Nje utunga umugore wawe. Nwaza umukobwa w'i Kigali wa mugonda gute. Oya, namfite akazi nibyo ari kusa. Nwaza rajya na mujye imbere muri atakazi. None se iyo wishimye cyane. Cyangwa se cyagenda baguhembye ufite amafaranga rwose uvuga ati uyu munsi ndaza kwigurira akantu nkanjye urya iki? Ndi umureti. Ukunda umureti cyane? Ndi umureti. Eh. N'akabyera aho ngaho. Yes, reka nongere mbasuze ndetse mbifurize gukomeza kubugwa neza aho mwa muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbabwira ngo mukomeze mugire ukwezi kwiza ukwezi kwa Kamena ukwezi nifuza ko buri wese udukurikiye cyangwa se buri wese ushobora kuba abonye kino kiganiro cyacu bwa mbere azakugiremo ukwezi kw'amafaranga ndetse n'ukwezi nifuza ko yazagiriramo umugisha. Nge nitwa Mwire Jason. Mugiye komeje kujya mubara mu biganiro bitandukanye tubageze hano kuri Maisha Entertainment mbabwira yuko aka kanya turi ahitwa muri Urban Breeze ni ahantu bagufitiye services zitandukanye zirimo nka sauna na massage ndetse bakaba bagufitiye na service zo kuba uyu munsi bafite promotion uko ushobora gutanga ibihumbi 10 byonyine ukaba wahabwa service zirimo sauna na steam mu gihe cy'ukwezi kose n'andi mafaranga bakwatse bagufitiye n'izindi service zitandukanye nazo zibanda mu gutuma umererwa neza mu gutuma ugira umubiri mwiza. Urban Breeze iherereye Nyamirambo ahitwa mu Nyakabanda munsi y'urusengero rwitwa Kizito benshi murahazi. Ushobora kubahamagara kuri telefone ngendanwa ariyo nimero 0794296986. Nzi neza yuko nuhagira bazakurikirana urugwiro ndetse uzahabwa serivisi nziza utigeze ubona ahandi. Aka kanya turi kumwe n'umugabo bamwita Gasongo. Gasuraho neza. Imana aka urambeke. Yegereza mikoro. Barambeshyira mani. Nyine Gasongo utazi izina ryanjye ahinya kuri Gasongo. Yego. Ariko amazina yanjye bwite. Noze wowe uranyita Gasongo nkaho natabatijwe. Waranabatijwe. Yanakomezwa ahubwo byemewe. Wahawe Ukaristiya. Ukaristiya hajya ni Ukaristiya. Ubwo iyo umuntu arakumuna arahabwa agakomezwa. Abanza kubatizwa akiri umwana. Akantu kameze nk'agaps. Ibaze niba akantu utakikibuka. Kariya se. Ndakazi cyane. Ubu mu biro Kristo niko nyarumba ba Katolika byita. Ariko njye idini ryanjye nangiriza Angelican Church. Bivuga ngo wari umukatoliki uza kubivamo. Oya no.
ngende idini ryanjye bwite haba kwa sokuru kwa nyogokuru kwa data na mama yegereze mikoro kugira ngo abantu bajye bakumva neza kwa data ari papa ari na mama idini ryabo ni ryo ranye nsengamo nabo ni ryo bavukiyemo okay Anglican Church Anglican Church eh cyaje bya Protestant yego yeah nshaka kugira ngo dutangire umbwira amazina yawe kwa kongiye w'iryo nsangwe nguzo ni gasongo gasongo zo bwari nge nawe muremure nindi muramera akana shyiza bona gari keza oya nibyo eh ozo bwo kuba tuzoga ijambo gasongo uvuga iki bivuga kuba uri muremure uri muremure nozo banje nawe muremure nindi ubwo washobora ko barabonye ko nubundi bakubwiye kuri mugufi cyangwa se bavuze irindi jambo riteri giza rya kubabaza nozo gasongo ryiza gasongo murakwitira icyo tari cyo ariko nabyo birababaje kurundi ruhande icyo nyina barimo kunenga umuntu ubwo wa munenze wa muhaye indisho atari yo bakwita nde wa mugabo we none reka no kugwita gasongo bakwita wa okay amazina yange babyite bwite ubundi ari kwiranga umuntu yange cyangwa se amazina yange ababyeyi bwite bazi na ubwabo bahita ngerageze Thomas ngerageze Thomas aya ariko numba ufite izina yajya bavuga ngo riba ririmo ibintu by'imigani n'inyungu ngerageze Thomas ayo mazina aracyanye na mbere ya kera nyine wenda twabyita nka mbere ya Jenoside ku buryo uvuze iyo uvuze ngo uriya muntu yavutse mbere ya Jenoside uva ko umuntu nyine ni uwa mbere nyine numva ko nyine ni ari mu myaka nyine isa nkaho iyo myaka iri yisumbuyeho n'imi yego eh wavukiye i Kigali nawe uri kavukire oya no eh iwacu ni mu Buganza mu Buganza ubwo ni hehe mu Buganza bwa Muhazi ku Muhazi ubwo ni zanuza ni mu majyaruguru ari mu Rwanda hari bita Muhazi kuri Lac Muhazi Lac Muhazi eh zanuza za Kayonza mu Buganza ubu za Kayonza eh Kayonza Rwamagana eh ara ni mu Buganza mu Buganza n'uje wumva ko nasese se kayirebwa ninde ajya haririmba eh ara bita mu Buganza iyo vuze ijambo mu Buganza yego bita wumva hari wenyine burasirazuba Buganza bwa Muhazi ubu nawe uzi koga koga oh ibyo si ngombwa ntago koga se koga katari umwuga ariko hari abamo umwuga se ujye abana baserekeye igihugu bagiye koga ariko nta muhanga wo koga nk'uko abantu nta muhanga w'igare noze koga aburuzi buhari utwara niba bagiye koga se kabigeze ngo nabahanga oya burya buzakira n'uruzi uburyo uruzi si mwene nyoko uruzi si mwene so sina mukuru wawe yego buryo ugiye mu ruzi ni nkuko wagira utese bari nkawe nyine ni nkuko isani isani ne rwahita rugutwara ugize gutyo uravuga ati mu Buganza njye ntabwo ngomba kuba ubuzima bwanjye bwose uhita wizira i Kigali oya ntabwo na oya mu Buganza ndakunda kandi ni iwacu naravukiye ndakurira i Kigali mara ejo mu gitondo ntabwo rero wakanga iwanyu waje i Kigali ryari ubuse ko waje i Kigali kera ku gicumbi cy'iwanyu wahanga wahaterwi hako koko ngerageje urabona narageze i Kigali kera koko uhera simbizi hako ndo wanageze kera ushingira kuki wagiye gushinga itangazamakuru wabitekereje uje Kigali iki uzavuye mu cyaro wabyizeho reka naguza agakamera urabona atari kamera n'itara naguze nagurishije ibiki nagurishije inzu z'ikibanza ibyo ni akazi kawe n'ibanga ryawe urajye kwinjira mu buzima bwawe ubwo ni ibyawe ku bwawe wageze i Kigali ryari ejo bundi maze imyaka itatu inaha i Kigali eh cha kugira ngo umwe ishusho y'urugendo rwawe ukigera i Kigali bwa mbere nyabugogo bya wabonye gute byakugendekeye gute nangira ukivi wanyu none mu Buganza eh nka okay njya kuba mu Buganza bwa Muhazi cyangwa Buganza iwacu eh Kigali we yumvaga gute we Kigali narayumvaga nkayibona ku mateleviziyo ku binyune bishanyo mbonera by'umujyi gutyo nyine nkumva umuntu ngo agiye Kigali okay nkaba kubura nange nzajya nyine buranye nzajya yo yego giye cyane gira nzajya nyine ubushakishije amafaranga yakareka nabye amafaranga wakoze iki yose nkuko mbonye nanyu nkuko rose ubu nkuko wambonye ukambwira ati muri tuganire nanyu nari gendera gutyo nuko nyine murara n'abantu bakina amafilimi nuko nabonye abenshi basigaye bajya mu byaro guhigira bakinnyi b'amafilimi yambona rero ambonye nigenda gutyo nitembera ati bite ngwino nako umuntu wabita nka mita byakunuka uramuze byakunuka maniga nawe niko namubonye gutyo yaza akagenda mu muhanda gutyo na bwa kamera afata abana bahe igihumbi ngo nibaze bakira amafilimi
Okay ndamuka mbonye ranyinginga nsari mbabazi ako twabure mu muhanda nuko naba ndanga hera nk'iwacu niwacu wenda ari nko kugisozi Okay nemo nereye gusura nyine umushiti yanjye eh mu kiyo kiri mu buganza eh ambonye gucyo atazana kagare kugare ka siporo ahita mama ambwira ati bitere byiza makuru meza ngiye banita byakunuka ngo nyina amafilimi ibi nibi kayo ndakuboje ngo ndagushaka cyane ngo mbabarira nuke ni wacu nyakujyariya bo tuzabonana ama nimero ndayibika yego ako era mubwiye mu rugo hariho na zone yaho nyine kuno hitwa bona uko mubwiye ngo naha nyakabanda ahitwa wende kuri kizi to nkuko kwama tubivuga araza yoboza atumutwa gukena gutya nkuresha gutya yego okay abantu batambwa ati ni hari kuri wa rugo asanga meri wanjye atariye Thomas okay ambwati yagiye ku isambu magiye kuzana mu bwatsi bw'amatungo yego atumwiye ko mushaka azamamagare tuvugane mu munsi nzazaza ari mworoshye eh unoze waba mu buganza utoroye yego ara ni bamuhinzi mworoze yego eh ubwo byakunuka aragaruka byakunuka bwo nuko mama arambwati ngari mugabo waje nkwe twagucanga cyako ko nyo twaravuganyeho okay ambwiye ko nzaza Okay, mita mama garam kat sini sanga angga. Okay, noza boda boda anje ni lakukan di jalan ni le. Jerayu sanga o yang gini ho. Napa ni baca ni aja asirah ukur cie aku sa ni je. Amaru ni buci ni dah muci ni. Kalau orang monuan ni ni ada, kujang kujin bela kamera ni cipta. Cak, napa sih lah mesin? Warabi menyer. Eh, orang monuan ni ni aku sabo gambar. Jadi mula mula makunya nari. Ogan ni orang musuh susi cigari. Oya eh aciyo byaciyo ngiye nyine nuko dukora na ama episode nk'abiri okay aragenda ngangozonye tuvugane nta kibazo ariko nyuma mbora nyine wapi mitambane mbuko nuko na kina nako nako kuvuga nawe singiye gora mwitangaza makuru nkorera igihumbi yakareka uhita uvuga ati Na mpamvu reka nigira ikigari hubwo nayo nje gushakisha aya mafaranga. Oya nakomere ni birango mu rugo na mfasha mu kiyo cyuko matungo. Nanye gafata isuko ngaje guhinga kujya nebe ko ejo nabona byakera ngabona abapanaro bagashati. Yego. Okay. Ariko nyuma nyine hari ubukwe hari umuntu witwa Japhet. Washinze ubukwe arimo gufakura nyabwo bwa muzi. Muri gare yego niwe nawe afite umugore nawe bashinjanye bareshya bari bose muri na bari mu rungano rw'umuryango urabazi umugore witwa Sweet uje mumbona njya mbabona nabonye ubukwe bwe eh bose wabambariye muzi wabambariye Japhet wari pare ntago muzi neza ntabwo bose ntago amurebye Oya njye nabonye amafoto ariko nago nigeze mbona video y'ubukwe bwawe neza. Karaka video rero njye wambariye Japhet. Eh. Parewe. Buriya yari je ujya kuri kamera ukabona ikozeho. Umuntu aza kubona muri abukwe kwagomba buriya babuhururira. Murabati se. Ako umuntu ambonyeho sinikuni yabwiye mugenzi wa turi amuntu ari wambariye Japhet. Njye ko rero nabonye mu ko mushaka na muntu gute. Ati turamushaka ati ndamushaka njyewe. Ako bose muvuze singire gutanga singiye ku guhura buri bigambo ko mbonye. Yego. Okay ndangije arambwa ati mani mero ra muntu. Numba ni mero amamagaye. Ati bitene byiza makuru ni ati wowe witwa Thomas nje Thomas. Ko mushaka mu biki? Ati ngiye ndu umuntu upatana ibiro ka hanze nkajyana y'abantu bagakina amafilimi nge nkabihembera. Ni sawa. Nawa kwa nyine na ili mcharo nyini pitaka shomeri. Ndako yese kuna kuzi, ndakuna kuti. Atika mweza mafaranga, njie usa mchigari. Masa ya wasari wa wandi barija wa anu, waje kumshora haru na tazi. Banza kujira mubgo? Hei, hanyo jivumbi chumi. Ego. Ok, ndatezi. Kaya kufoi watu, mubo ganzu janu nyabugo ugo, ni noti ya chiviri. Ito sa? Kaya chigari mbele. Ativoye tugani yuturija mafaranga. Atwaganira ko simarari. Kose uje kurira amafaranga wikiga. Akambwire mera mitamumba. Ngeze na muri kariye proso ndema nageze. Aterekanze. Turagenda turagana. Ambwa twa wowe ikintu ushake ni kimwe. Tujye kujyana nta muri Kenya. Kenya cyiza. Ah, ce n'est pas possible. Ati ngiye ndakujyana mfite n'abantu banyu turi bujyane iyo.
nimbugiye makoro yazaga mu Rwanda Credo France yego yari mu Rwanda turi Tanzania twagiye n'imodoka none ndambwa njyewe imodoka ntabwo nzaza Kigali woza kuko iwacu Kayonza ni ku muhanda numara kuza wozansa ku muhanda twagiye turi abantu umunani turagiye sinari nzi Tanzania kuko Tanzania aho nari mazi yuko naho nagezeyo gakeya uko niyo iwacu Kayonza ngerara ku butanda mpaka ku isumo rya rusumo wareba aho bavunja amafaranga wambuka ariya ano bita mu ari gare bita mwirama arawo sinye njanja yo nkakatira gutyo yego okay turagiye tujye Tanzania turarara kujya Tanzania sinari imazi akore nifite nubwo kubaba ngo Tanzania bararyana ntago byabura byo usoka mu modoka tubatiye wana mutugeza tujye kujya muri bar cyo mu restaurant Sisha ko batubona batote umutanzania ngo baterana imiti gakurikira umutazi nagiye. Ariko ngiye mama nabizi. Azi ko wagiye Kigali. Mama ni arazi nuko nagiye. Ewe waramucitse. Naramucitse. Akana ka mukuru wanyo kameje rwakoga kaze ku muhanda. Yabane bye nayo nta ibi ndagiye wowe. Ngiye gucaka. Uze kumvamo. Eh ni ngiye hanze ngiye Kenya. Ariko bibabwire nka nijoro mugiye kuryama. Eh umwana ati sawa turagiye umwana yibabwiye ko ninjoro ati tumase yagiye hehe ati yagiye ngo bafite ngo muri Kenya ako yiye kubibwira mu matuganira aheza ko umubyeyi umubwira akantu uca mu migani ndiye kaje kubyanga ngo wowe ngo ya umati mane ndagucika ni wowe na arobwiye badahambye none ahambye nyine yego n'ubundi uzaparapa nzagwe mu mahanga n'akazi kacu ego wowe naho byaba dashinguye okay turagiye tujye Tanzania turaryama buracya mu gitondo ari muri hotel oya akaye ka hotel ya CIA eh wowe wajya kwa mu hotel umuhanga bakujya mu munuzo mu mabari mwaraye mu kabari mu hotel mwaraje kwa maroji eh mwaze ba wabango bakora muri hotel ukora muri lodge ya bari se ba nicye cyoroshye ega banga abantu nkamwe mujya gupatana ibirake buriya urabanza ukabaro kareba karanishwa bwati se ni mujya muri hotel wundi konsomasi y'abandende yego reka tujye muri bar ya hari anko asonga aho bar ya fetch ni cyo pori kuri burare gusaba gake bakabagenda yego okay turagiye ni modo kanone ako madaga tujanye siyo yatugejejeyo dufata indi dufata ahita Uganda Uganda naho turagiye turarayo naho twamaze mu nijoro rimwe naho twageze muri Kenya hashize nk'iminsi nk'itatu tujya bita muri mbari mu mujyi wa hantu bita ngo Gisungu City yego akacyo nakuriye nuzi arahacuranze aranamfasha uriya mu tipe y'icyankoni nuza tururu inde tururu jyamwe yajya naharirimba eh Gisungu City uwo mujyi ajya wiririmba nawo tugezemo nawo rero niwo twageze tujyayo turakina ariko nabo bakatubwira ati mwebwe ibyo mukina ari ibintu by'amajwi bagufata byaho uka ururimi vuze rwaho nibo bahita baruhindamo mu byo bo bwumveho eh banabonye hanze ariko nabanga buryo bashaka kujya bavuga kinyankore bakahita bajumva mu kinyambo okay turakina ariko icyo bankunira njye wahembwe menshi bamatatu n'itanu y'amanyarwanda yahembwe njye bamatatu n'itanu atatu n'itanu ibihumbi eh by'amanyarwanda ubwo unani niyo wahimbwe nge niyo bamembye bwite nge personnel eh ukaga ari ugeze yo rero ukoze mbite no kuntu washimishije filime yawe ubwo nkuko mwishye mwiga akanye umunyesha ubu wa mbere n'uwa kabiri eh bama 3 n'5 uzo yakenyereyeho ndayabika nawe ako bamangeze nyabwo ubwo nene nabuze ni bamembye kuri Kenya sindi bugaruke Wai tuburire rengera. Ni umucike nk'igumirayo. Eh. Kokara twa tujya mu kabari nko kunywayo nk'akayoga kwaho. Ubwo tubari twa usanga turimo iramize cyaturu za pici byose. Za kofi. Naba ni bayama. Ari ukunda no kwicezereza. Eh bakora guceza. Kokara umwambwa ati wowe bamutse bagwa amafaranga wowe nakujyana hadi hantu tukaza kibiraka byawo. Yego. Aje kumemba nyine bamemba ngeze nyabugogo. Ati taha. Ndataha. Ahise ubabara. Eh nawe byatari. No no ndatangira nyabugogo. Nako biranga byo mu cyaro nisubira mu cyari wacu. Ako sinagira mu rugo. Ngira rwamangana ara ngaha nyaga rwamangana ngo bitanya gasamburaremo. Yego. Arane kwa sokuru no papa avuka. Ya ni yicari yawe nyine makubita nk'icyumweru.
Urya ku mafaranga yawe. Aka nari kuyarya semana. Nagiye se nkagira yo. Bibwira umuntu cyangwa ati be ngushakire minka wowe. Ngushakire minka nziza. Tangira kubaya kuri. Oya. Eh. Ngushakire minka nziza ni yayo. Mhm. Njye nayindagize. Iragire. Mhm. Inka ni yayo. Maze tunita naye kuzumbi 2020 sagura tarani. Mhm. Inka barayirajya no bimaze kubyara kabiri. Yego. Ni yayo nayo imaze kubyara imwe. Mm. Okay nayo ndavuga n'undi saguye tarani. Tarani nazo ndazikoresha n'inkwero tuyoga gutyo icupa. Mbona nziga 5000. Eh. Wowe tujya gusura mu kecuru. Wapi? Nandi gusubirayo. Wowe ndarabacitse. Eh. Ariko nageze mu nyagasamba ngo mitambira umubyara we mamamu. Ubiye ko turi kumwe. Yego. Batuze. Ona kubyumva nyine. Mm. Uje cyane batrushije na base kasubira ikigano. Bya bitanu. Mm. Eh. Nago nsubira mu cyaro. Wapi? Banyica. Reka nigire ikigano wundi. Ikigano nuko naje nibirenge. Eh? Nakareka. Nabuye kwandaga nanganya ibirenge. Njakanda jandaza hari mu gitondo saa 12. Yego. Ngeze ndaza n'igitsi. Mhm. Ngerere mera nk'umasaa 8. Wavuye irwamagana sangahe? Sa 12 saa 8 gutyo. Za mu gitondo. Eh niza gake gake. Naruha nkicarira. Ugashaka kantu urya cyangwa winywera? Eh gutyo nyine. Kabanze ikintu cyo kurya no kunywa bya miniya. We kurya eh cyo giye nari nyine mutoya. Kandi kimuta bya nyine cyo kurya na urayifona. Yego. Nje ziremera muri gare. Sa 8 sa 9. Eh. Waratambagiye. Eh ndanyije. Ndicara bigeze sa 10 nimwe z'umugoroba. Mhm. Ndagukase kona afite yo kodesha inzu. Kurumba na kanani kimusigaranye bite. Mhm. Ndaye muzaka bya KBS bino bya rwakwaye. Eh. Abita ngo rwakwaye. Mhm. Baramba ngo bite byiza. Mukurangaza. Nisha kujya mu mujya kuravuza kongera yo. Ubuye tugende. Ah, tujyana mu munyabwogo hafata. Ufite ubwoba? Ufite ubwoba hafatanye. Mhm. Ndazamukari kwita mu muhimu. Nibirenge. Mhm. Uhitara mama ngo atibite byiza. Mose kuri ninjoro bike. Ni mama bite mwapi. Nawe nabajura baranyambura. Uhitse umubeshye. Ndabaga kwishura inzu none banyambuye banuburi. Ati ababa we ati nanga ati byo byoroshye. Yako mama yari mama ufite imyaka 63. Mhm. Arambwa ati we tugende. Anyereka kantu kamwe akadushe. Mhm. Ati wabamo. Ni akadushe rwose akari bwoba karabiramo mu gitondo bazo karabiramo kumuhima hariye umuhima w'impyisi eh nkagiyemo rwose apo nabanye birabaye amari kirangite apo mega makarito ndasasa yego apo munabonye burya nubimbazeho mu gitondo bugacha abyuka njyamagwe mu masango ndi mugabo nawe ushiti yanjye mugufi mfite restaurant asumboga tu abaranyikundi hehe bora nsumboga tu nakari muremure singa nawa nako mwamureshye eh ati bite ni byiza amakuru ni meza ako ati se bite kunduru mabina ngo abugonye baragonye nuko ati uryo ti no muri ama idesa nyine ngo nuko ngiye guhiga bya bishimo bya desa ipyo ngiyo eta ni miragurira eh nkwe ryamira ubita uryama se ni arabwa ati mu gitondo uzajyuza umfashe ko ati birayi Uze ni byombo nyine. Yego. Ni waza ukazajya urya. Ah, ku mutima ane po. Akazi nakabonye. Mhm. Okay, ndaye uko mwitondagira mati birayi n'ibijumba. Ntaza mwogeza amasaha n'abandi bakozi. Mhm. Abafasha. Samara izagera bakamuki pray byo kujya nkaryo. Yego. Nani sawa. Mhm. Ndamenyera. Epo. Ntaza nitemberera. Ngeze kuri Lagarete hariya. Ora house police. Eh. Niko police ba yimenye no itakirandi. Mhm. Okino no mu ni Lagarete nyakwigenda Mike uranyanya nyine waragarete. Mhm. Abarambonye aransuza ariko na madam we. Madam wambwa ngo wewe ngo bite wite bite ni byiza. Mhm. Bazi nyarwamo gacyanye. None akaza ngo ite byongeze mu France akambwangira cyane. Namwirira. Atama gakundi mugamba ati mvuga n'uyu muntu ngiye mubaza ibyo akora. Mhm. Bakambaza ukora iki? Ni nacyo. Nazo bikigara nakazugira ni nako ngira. Mu mabura kamugwaza se bravo hati.
mugiye ko nyine nze kinyoni zibaho arubwo zihinga yego gara seka urajya hasa aba tse batu mu akazi yakakora nyina akakwa nkabonye okay sawa arambira ati rero mu gitondo ushaka testation medicale nuyibona uzi ngo akazi akubina gahita nina ragira mu sinari maze akuna nabona ijambo ryahita ngo ragahita nyine preparing yigenda gutyo nuko byagiye akubita n'umuntu w'umukire ati bitewe ni byiza bose wapi nabwirwe wapi wabwirwe kama gitano akimana n'iminsi nk'itatu gutyo gutyo ubuzima burendereye nkabona n'umuntu gutyo mu muhanda gutyo mama bitewe ni byiza makuru ni meza ariko ni gake gake munsi nabuze ibishyimbo bya desa kamwe se kibiri gahera nayo kugahita nene nene n'insi nka nyenda nka bine nabanda bitsinze gutyo ukabura ubukaba wurije ukabura keye nshaka kujya muntu muri Kigali ntabwo hari inzara nko mu cyaro wa mu cyaro basonza nabi cyane muri igeze Kigali mba ari ibyiza byawe wabona ntabwo usonza reka nibyo uriye mushaka kumaramo amasaha menshi tapu nka jitu kamite mwumbi nka vene ku ikofi utegeje n'umushahara ku mufuka wewe rero urabona akazi akumura n'umunwawe twahura ari hanze bise bite mensi byiza munsi wampaye nka se nyisongaho akabakuye n'igihumbi agahita wigendera ati nigendera bagiye kumpa akazi mfite mwumbi nka se mwana Ubayeho neza biri kuri momo mfite agasimukadi umunyango ati se ufite simukadi ufite nimero ni iyi yego nurise iyo nimero yawe akakubwira nka kibiri gutyo ubuzima burendereye burendereye bajya kumpa akazi muri Gareti mfite nka se kuri simukadi yanjye ariko nkabane nacyo nubwo mbayeho nabi ariko mfite inka zanjye ari mu cyaro nacyo zizakamwa bajye banyuze naho ndi naragije ya nka niyayo yakuba ngo mbarambwe atari ko mfite ifumbire nabonye umukiriya yayiguze ari wa mucyaro abantu bakura amafumbire cyane akaba arambwe ati se ko nagurishije inu za gafumbire bakama nka veni ngo gitanu ni nacyo wazura abakozi akaba arakinje ubu nyiho none se wa mugabo we umuntu aramutse akwitegereje arabona ntabwo uri muto mu myaka pe uri mukuru ntabwo wigeze ugira igitekerezo cyo kuvuga ngo ndagira wenda n'umuryango nk'uko wenda wabaye pari w'iyo nshuti yawe wari usanze i Kigali uvuga ati wenda nanjye mfite umugore mfite n'umwana umugore n'umwana aho ngaho njyanye kure ariko nacyo ibyo ngibyo byo nabaye nk'ubyirengagizaho kubera iki akarumbaga nyine nageze i Kigali nyine kuhabura umukunzi birangora ndatuzira byorera byakugoye gute tunyuriremo turega turi kuganira i Kigali wabigoye bisaba ko ufite miliyoni kandi nayo ndatunga hari uwigeze kwaka miliyoni oya nawenyatse hake byaba byose mbona bisaba miliyoni kugira ngo utunge umugore wawe maze umukobwa w'i Kigali wamugonda gutya wenda mfite akazi nibyo ariko se maze uragenda nta mujya imbere murata akazi oya nanone muratira akazi se hakora ntabwo ugiye kurata akazi ujya kundi urongorera rwose ibyiza rwaba ugiye urata akazi ariko nta rukundo rwose none se ko nzi neza ko aba wenda uburyo bwo kurambagiza na kera bizi ko mu cyaro habagaho ikintu cyitwa kurambagiza umuntu ntago wigeze ugera i Kigali wenda ngo urambagize umuntu wenda muri mu kigero kimwe cyangwa se mu nganya uburebure uvuga ati uyu muntu wenda nazamugira n'umukunzi cyangwa se twashutika bikagira uko bigenda oya ngeze i Kigali wapi ngeze i Kigali bita gukundana byabaye nk'ibijya mbishyira hasi cyane yakareka uzashyira imbere akazi kanjye nkora yesu ubwo amaherezo ni ayahe wa mugabo oke ko nzi neza ko buriya ngo umugabo ngo utagize umuryango cyangwa se utagize umugore ngo asaza vuba ariko igihe ntikiragera kubera simbizi cyangwa se turi no mu itangazamakuru simbizi ariko singiye kwishya ku isoko uzi mba bishobora nabwo azaza mbwire ariko ntabwo nishyire ku isoko ese wowe ujya nk'abandi bo kuri radiyo baba ngo ngo ngewe ngo mfite metero ngireshya gutya na gutya ngo ngewe ngo mbonye umukunzi wanjye ngo ukore ibintu oya ntabwo ngiye muri abo ngabo mbore cyane oya ahubwo gusa ni uko ndi umusore ariko mu byanjye gusa ndifashije oke mfite amaboko yanjye n'ubwo ari magufa ariko arakora oke akazi kanya akora neza kandi n'umukoresha nawe amukora neza cyane akabona ko nyine nanjye nshoboye bakamaye bazi ko ntacyo nshoboye ariko basanga ndi wa muntu ndakora ndashoboye yego ubu niyo nk'abakobwa bashobora kuba banakwiteretera abakobwa ngo yaba nta mukobwa wanyiteretera byose simbizi ibyo
Sinishobora muri minsi zigari numva ngabakobwa batereta ngo abagabo. Ngira ura nawo ndabona. Sinjye kugusoka muri kakagoro wakaba papa akaje akabasore uri kunywa ngicupa namwe urabwa ati eh ti nakwikundiye rwose. Oya nako je ngunda kujya mutwara ngiye cyane. Bani yombye mu kazi nashye. Ngiye ngo kugabukike nakanyegereye. Akajya akabage bakashyira mu ducupa bakayoga gacupa kanje ngiye kunywa. Yego. Asha mu ibage nkagenda. Nabandi mu rugo ngashira abandi rw'ubiri hari nkamara kurya amakurya ngariza gacupa. Mwiryamiro. Kujya rero nzabyuke neza ndimba ndimo nje mu kazi. Muri cyambere cyanjye ni kunshira akazi kanjye ngashira imbere. Kuko ni ukambeje rero muri mujyi wa Kigali. Nese mu nzira unyura mu cyanga se aho werekeza ujya mu kazi ntabwo ujya uhura n'ibyago byo kuba ushobora kubahura n'abana cyangwa se abantu bakakwendereza bitewe n'ukuntu wenda bakunda cyangwa se bakagusuzuga bitewe n'ukuntu ureshya. Oya nta muntu wagendereza nta muntu yiyenzaho niko twabyita. Aho gusiye nk'iyamwe barande bakanyitegereza. Abaseka bagaseka okay. Ahabwari nacyo bitwaye. Nubaze ko Imana ngo yabahaye uburebure. Akuranye nacyo bintwaye. Yego. Kumuseka se bimbwiki. Nibuguta n'ikibazo ni umushoko kurutaho kwa yangutera n'umujinya kuva mwana. Ibyo nyera byambaga kera nyuri umwana. Gabugira inyuma zo gukura. Okay. Hari byo ugenda usimbuka cyawo se n'uburakari ko nagushiramo. Ntabwo rewe wajya kujya kurakara uburyo wowe winaniza umubiri wawe. Ariko iyo nshiye nk'ari umuntu akanseka ari muremure nka murebo. Ntabwo wewe mubonamo ko ari ikigo ryiwe. Ntuze kuba unseka ndesha gutya. Wowe wahaye ikimana kugira ngo ube muremure. Ntuze ngiye kuba ndesha gutya njyewe natutse Imana. Ntuze ababyeyi banjye hari icyo bakosheje Imana. Ntuze ari icyo nyine utarunazi wowe. Mvuka mu bari icyenda. Ariko ni njyewe muntu wavutsemo ndesha gutya. Ubandi ni barebare. Ewa baranagusumba wowe. Baranagusumba. Gusa tura yo yagiye kubasura wera turi kumwe dutembera. Kujya uhita ubimenya ko wenda hata hazamo kuko nka mvuka ari umuryango urangwa buramo isubura. Yego. Bahita bayibara ko batibara nko bavuka na Thomas. Ubwo uri umwana wa kangahe? Umwana wa karindwi. Bibaza nk'ibisore n'ibi n'inkuru zindi. Umwana wa karindwi ariko mbana icyenda. Asigaye batanu bane barigendeye. Barubatse bose barubatse. Ubu ni wowe usigaye njyewe wabayemo wavuyemo akarara nigenda niwe basigiye impeta n'ibifunguzo. Oya byose simbizi. Hari ibintu njya bavuga ngo kuko twamusigiye igifunguzo. Igifunguzo icyo nicyo simbizi ibyo ni ibyabo. Narabwiye mwe ni mushake nyonko nanjye sanjye nigerwa nuko nyine. Ese ubwo ngiye utaha ubukwe bwa mugenzi wawe wabuyaye na pare we agiye kurongora aho utararongora wa mugabo we buranugira akantu ko kuvuga ati ariko se oya byo ntabwo ari ikibazo gusa ntabwo nabyikomplikamo cyane aho se nda ngo bimvune nta nyine ni ukuvuga ngo rega buriya ikintu cyakujemo uragikora koko yego cyangwa se wanagiteguye neza hakugurage igihe kirakiza bizabo. Ese ni hanya akazi bajya bavuga buriya ngo nta mugabo ngo utagira ngo irari. We ntabwo ijya irari ijya yigufata wumve wenda umuntu runaka ugashaka nk'umugore. Nyine gushaka umugore nibyo nyine ntabwo cyangwa se ukamwifuza kuba wabona nk'umukobwa mu nzira ukamwifuza. Ariko ngiye kujya wifuza umugore nakifuza umwana gute se kandi umwana kugira ngo aboneke ari uko wabanje kuba uri kumwe n'umugore. Nose abantu bose bafite abana niko baba barashatse abagore bakabana. Uri wasaba nawe ufite umwana hanze se. Imara ni mandi. Ese umwana se ko atari uza ngo urete umutera hano ngo ni papayi. Ariko nako bibanza gukorwa. Nanone nako nuko wowe washyize umugore cyane imbere. Wowe washyize kuba. Ni umushetani cyane umubyo wagiye umbwira we mwambaza iby'umugore ngo gushaka iby'amarari. Ariko buriya abagore bari abakera. Gute? Yere byinduru ziranzanga ikintu cyugarije isi hano hanze. Ikibazo cy'abagore. Uzara umugore ibyo. Ariko nyuma y'igihe gito ugasanga ibaye induru. Ushobora kuba niturije gutya oke naribyo. Ariko umugore akakubuza epfo na ruguru umugore ni bombori. Ariko ujya no kubyara umwana wawe. Urabona uburyo ushatse umugore akakunanira mwara byanjye ujyana n'ibyo bari byiza cyane. Ubu nta n'umwana ufite. Njyewe se. Ubizi ute se.
Oya ndi kukubaza ariko. Erega harabona bashaka kugira ngo banyine bamenye ubuzima bwawe nyine bamenye ubaye hute sugize kwa kwa bana badukurikirana abari abantu benshi kandi ngire zitandukanye. Eh. Nitakaza makuru cyawe ya kwicyo bazona abantu benshi cyane. Rwose. Nibumbi bingahe? Eh, uzuko tumaze kugira ibihumbi hafi 65. Oye, ibihumbi. Bagukurikira. Abantu badukurikira. None isi yose. Bose abintu bihuye isi yose. Ano ano wanza nyo no. None ari kwimenindo. Oya nyine. Abantu bakunda nyine kugaga nawe uri muri bandaga rundi bitangaza makuru. Umbe 35 yano. Uri bandaga rundi bahanzanga bitangaza makuru habahigahiga amaviyuzi. Nkuko bambura nigenda mwose ngo we ngo ngwino ngura gushaka. Ugasanga umuntu nabona amaviyuzi 1000. Ahubwo je yambona ngara kujya muzamuri. Yego. Ngo ari nge bahuruye barebo. Ariko nyine ako nacyo bitwaye. Leo tuvugana nje tuvugana ndi turi mwanga. Nayombe ko mfite umwana umwe. Yego. Ariko niwe mbibwiye nuko nari nana bitangaza ariko nandi kubijya ku Karubanda. Eh. Nuko meruka kwitangaza makuru kera cyane. Nyagamura nabandi bagenzi batwavugana ngababeshya ni bakamwita ibinimero nzabahamagara. Nakora kwa. Ubwo afite imyaka ingahe uyu munsi? Ebu tuvugana? Eh. I have to make it. Ukora umwana wanjye nawe mu myaka 2 n'imbe nawe arabagusa nawe azabansumba yego ako bizabinshimisha cyane niba atari ibanga kuko mwahuye mute koko gura kwa ko ari ukuntu abakobwa b'imisi bavuga ngo bariyumva ngo bariyemera ngo ari ukuntu ashaka kubona kugasangara gusuzuwe kandi bajya bacumuga ari mu cyarwanda ngo ubugabo si ubutumbi ako byano uvugurye umukobwa uzavuga ngo ni yakuvugisha none se ni iki yaba ari mikiwe kubatambugisha cyangwa kubatutana vugana ngo tuganire noneho sibyo yo n'ibyo ngibyo byari bya kera yego noneho nk'ubu tuba nk'ubera simbizi barayi beshi cyane tuvuga tunaganira banagukunda bankunda pe akamara nimero yo kamwe ati nge tuba tunaganira nta kibazo hari n'abifuza kuba twanasabutana tukanaganira yego nk'ibyo Akuno na none mbonye igikuru umukobwa gikara ntacyo twavugana. Ukunda abakobwa b'inzo? Inzo buri. Akitari inzo cyane. Mutoya cyangwa munini? Umukobwa? Eh. Oya tabyibushye cyane. Atari kidumbari. Eh. Cyangwa se atari muremure cyane. Ah, ko numva niba abandi bateye neza ari bo we nawe. Oya ntabwo bateye neza cyane. Abandi biyo bandi beza cyane oya. Hari n'umwana bari w'inzobe abona ko umwana uciritse ariko aringaniye ari angire ego mango ni gutyo abakobwa bungo ko batagikunda gukora koko uwo amutunga gutatabasha gukora gukora no se kamana ngubaze umukobwa buriya mushaka kubyarana yego yakubyara ukamumenya ukamumenya ari kindi akicira mu rugo kamutunga oya mutabana eh no sugo yakwitwa gute kare umugore wawe kamana gutyo nkuko duye ariko gagonda no kubana n'umugore mwabyaranye kubana n'ibyo singoma akabona makonkuri wabya umwana handi babiguha amahoro akabona uzamenya ibindi byawe umushanye nawe ubona okay nakuraho nk'ibihumbi nk'icumi abimana akira atakira umwana wanjye agira ate umwana abura amata ari kindi ati sa urakoze mugahita mwereka kuvugana ubwo oya eh nabwo twarabona rero rose umwana nashaka kuzana umwana no muri gato yanjye Gorwa ni wahera utera inda ya kabiri. Nta kazi kayo. Hakunye njye kubyara undi mwana hanze. Iki? Hakunye njye kubyara undi mwana wa kabiri hanze. Ukunje ka mubyaza undi mwana. Kubyara undi. Anaka komeza kigumira iyo. Ari cyo kimuvuna. Hako nayo bayuti. Hago je umenya ko umugore agira agacura ariko fitu. Umwana azifuza amata ngayaburi. Urumva muhi. Umwana agazavuga ngo nabuze biscuit cyangwa se ngo nabuze keke ase ko bita ku mwana gusanya nawe nakeneye kukubona roze nyine ni kimuga hanyine rek keneye kukubona ntago noze umugabo we mwabyaranye noze nubwo shaka gutatwaburana eh ari mu rugo burya oya sino mu rugo eh wende nanga muri Kigali
ariko uzahantu uri guca uri kujya ucinyaga safu kagaruka oya no se mbi serie none uteganya kuzabyara undi umwe cyangwa niba batatu niba batatu niba ukenera kuzabyara ukavuga ati none aka kanya nago zongera kubyara batatu bonyine bakana ko ndi se wabuse uso uwo mwana wawe tuvuge ko wenda uyu munsi wenda yatangiye guca kenge ubu yakubonye abona aranzi neza ubaze neza kuri papa we arabizi egabura umwana wawe njye umwana kumenya neza neza kumenya kwiyumvemo bisaba kumora hafi yego kajya kumusura kajyana ibintu utumutumbo udushokora rezo umwana wawe yamara wamusura nk'inshuro nk'eshatu atarakumenya ntabwo byashoboka kandi babyara abana hanze bakareka barababyaye gusa umwana yakuba ngo deresa ntarabyumve umwana arakumenya byanga bikunda niyo nanaca ku rugo rw'iwabo akumva ko macima mvuga gusa mvuga n'abandi bantu atamenya ko ari njyewe ese gaso njye mfite utubazo dusa nk'aho duteye amatsiko kandi mba ngira ngo unganirize wenda umbwire kandi ko kugomba no kugira ngo tunaganire koko tunire kure nabonye njye mu gihe cyose namaze nkubona nabonye uri umugabo wambara neza umuntu ufite ikinyabupfura umugabo mba mbona witonze bitewe njye nuko nakongeye kujya tuka n'ikiganiro baje kubona nk'iminsi nk'itatu nakubonye mbere y'iminsi nk'itatu cyangwa itanu atari wambonye n'ubundi oya nkubona ucaho rimwe nkabona ubwo uciyeho gutyo mu masaha atatu ejo nkabona uciyeho gutyo nka saa yine ejo nkabona uciyeho gutyo nka saa tanu ariko utuje ugenda gake gake saa igihe na rimwe rimwe hari igihe nabonaga ari igihe washyizemo n'agacupa hari igihe mbona yashyizemo n'agacupa ariko nkabona uratuje urahindukira ngo urebe n'inyuma nigeze nkuhamagara na rimwe mbona nunahindukiye ndavuga turi umugabo bishobora kuba ari gutekereza ibintu hano muri kigali harimo akajagari kenshi k'abantu hari igihe warampamagaye wenda ni mu kiriri cy'abantu benshi cyane moto ziba zisakuza imodoka abagenda mu muhanda gutyo ushobora guhamagara sinimenye ibyo kandi ushobora kubona mu gasongo banakwiborera kandi nakumvise nanakumvise nabyo birashoboka ko ntabwo wanyihoreye ndetse nakumvise ariko wowe wahise yikomplikamo ibindi bintu ngo nanywe icupa ngo niyo mpamvu urangatanye itabye aya hari umuswa turi kumwe yarambwiye ati buriya gasongo ariko yangana ku kazina kandi ngarutsemo cyane ntabwo nkakwita kuko niko abantu benshi bakumenyereye umbabarire ati uriya mugabo ati hari igihe nyine atayinaniriwe atari ko arigihe abanyuze nk'ahantu agashyiramo ku kabyeri kamwe kaka n'ibita ngo ni harya bakita ngo ni mu cyurabuhoro harya oya akibasi njya mbinywa kamwe cyurabuhoro umuntu biba mu mana yanjye yaranze ko nayinguriye twanashwanye utambuye cyo muri mu magambo cye si inzoga se utamaye byeri mu bimba cyangwa noresi ukunda mu bimba pirimusi iyo nzoga ni inywera mu buzima pirimusi cyangwa iriya muri umuntu wayinguriye noresi mwitahira mitsingi yagukoze iki oya mitsingi nayo sinjya nyuma nyine wenda bari ikintu nawe urya mu rugo ukaba wakiye iki kintu urumva cyo kintu nikundiye hakubonaho impamvu byeri nakundaga guhura n'abantu benshi cyane hari epfo hari abantu twahuriye nakora twahuye cyangwa ukambwira ati ngwino wicaye tuganire mwaba ati bagwa kanoresi wongeye wese ati bagwa kanoresi numva niyo nzoga inangiyemo kumva ntacyo bahita mfata iyo nzoga numva ningiyemo ngo ariko ngo mitsingi ngo yigeze igukubita hasi umunsi umwe ngewe oya nta mitsingi nta n'inzoga iba nankubita hasi kuva ngeze muri kigali ngo wagerageje kwirukanka ngo birangira ngo wituye hasi iyo sitari y'ibyagenze wenda ni ay'abantu mbakunde nyine ni ay'abantu burya abantu bashyiraho komenti zabo ariko ntabwo ari mitsingi si n'inzoga kandi cyagenze gute kugira ngo witure hasi bambwiye ko ufite ngo n'igikomere ngo wigeze ngo guterwa ngo warirukanse ngo uribirandura ngo babone amaguru ari hejuru ngo barumirwe icyo genda hari ukuntu uryama unaniwe yego none amasaha ugasa amasaha yagusize yego kandi buriya akazi kaba n'ibisabwa ugakore kugiye nk'uko babigusaba oke niyo si n'ibintu twatindaho cyane nari imanutse uno muhanda ari umunsi kwa mukesha batwara wirukanka narirukanka nyine umwaka w'umuntu nari yambaye noneho udukweto tw'udusupuresi turiya twa jodani nyine twa vanisi kwa vanisi yego niko yari yambaye noneho nawe ukamwiraga cyane noneho narirukanse kuva hano
muri karitsiye manuka kujya kugera ku naragasi ku muhanda yari hari metero zirimo kandi navuga hano hejuru ku murengwe niho nari ntuye mbere narimuka umurengwe hano hejuru ku munara ndabona ku minara hejuru nari kujya kuva mu rugo saa mbiri n'igice kandi bwinjiye mu kazi saa tatu nayibaze ubu ni iminota makumyabiri ku murengwe ugera kuri ragarete kandi ugenda n'amaguru kandi byaramaguru kandi mbwiye mu rugo saa mbiri n'igice kandi ninjiye saa tatu nari iminota mirongo itatu nawe urebe ukuntu uri buyigende kugira ngo ugere utari wakererwa biba bigoye aho ushobora gukeka bakaba bakisubirayo bagahita bagukata bakagushyiraho ntuza bagahita bashyiraho umutuku bakwandikira zeru kandi n'ibitaro bazagukata hariya mukozamo harya intoki kandi ushobora gukeka bakaba bakigenda n'ubundi bwo akazi wagasuzugwe nyine bakwandikira zeru ya bitanu nawe kandi nirukanke nta kundi n'ubundi kambaye akabaka waravudutse narirukanse hari ukuntu wirukanka yo nawe umubiruka narirwa ukaba ukawuhatiriza buriya ukuntu akaguru gashaka kuha wakoma akantu gato ya kidogo bwahita ubiranduka ukajya uranapfuye ahubwo kubera umunaniro wananiwe warushye amaguru yajemo ibinya ariko wahatirije ariko rero namanutse gutya amanutse inkweto ntabwo nazamuka akaguru cyane nyine inkweto hari amabuye hari amabuye yo mu muhanda urareba harimo ukuntu isuri yatembagamo amabara arimbuka asa nkaho ajya hejuru wasitayeho hari amabuye ujya ubona abantu bajya babibona ari amabuye ukuntu ndetse byari mu kwezi kwa kane ntabwo nzabyibagirwa kuri makumyabiri n'enye z'ukwa kane z'ukwa kane none amabuye yari yararimbutse ari hejuru yakutse noneho kugira ukanseru nawe iyo urukanka nawe umutima n'uburi hamwe ubona ahagera nakubise n'inkweto rero nawe kumanuka manutse kugira ngo nshinge amaboko mbirinduke none umutwe nawe wikubise n'iryago rishinyitse gutya umutwe nawe ushinzemo nk'ushinze agatebe gatuje manuka noneho kugira ngo mbirinduke ntituri inyuma amaguru yituje nawe noneho washinzwe undi amanuka ubwo waranyereye uhita ukubita umutwe muri rya buye gutya noneho yari nk'amabuye ameze nk'amabuye abiri cyangwa atatu nibwo n'amatsi y'amabuye yasamye yose nkubitamo nawe warahuye n'iya gisida nyine nk'uko amenyo abiri imbere ya cyabonye pole kabisa ngewe iyo sitori barayimbwiye nahise nanaryama mu muhanda noneho numvise ngo barungu niba nagutabaye ngo baricaye ngo baraseka mbavuzira bacya badaseka urasibonye nimba ndirukanka bwo ntiwaseka noneho urimo uraseka nimba ndigenda bisanzwe noneho iyo ariko ngo nimba ndirukanka saa saa rindwi ngo wari ngo nk'igipine kimwe cy'igipine ukuntu ryiba hano abantu ngo baraseka ngo kukubyutsa ikibazo kandi urabona ngo wababaye ngo wanakomeretse ejo nk'abantu ni abagome bo baje nyuma aho batagura ntiyapfuye bakubisemo gato gatoki katabyutse uri kuva n'amaraso niyo ukubisemo mboka mbyuka nakugira mbyuka nabona ubundi byarangiye mbere nk'uwafashe poze nyine mbona rero wese wicara naryamye nk'uko nawe kuri ari ryamye n'ubundi nubitse nubitse umutwe inda hasi warashyize umutwe mu ibuye yekora mbona amenyo nayo aho ngaho ndabona nk'uko nyine ryaryo sezerano nyine ngo nuko nta kindi ndetse ubwo akazi byarangiye bite ubwo akazi nyine narahagurutse ubuke baraza bazana amazi baramanda karaba tegereje na pandaga hano turi n'umuntu yabaye iki atakoze agasida nyine amukozeho ataraguye ati mumuha amazi akaraba ajye kwa muganga hakiri kare ariko ndavuga ntabwo njye kwa muganga reka maze njye ku kazi mbere kuko nabaye ngezeyo mokeni ngereka manaja arabireba batabwo ntabwo twakoresha wirukanye kwa muganga utazana gupfa ahubwo ntabwo ujye kwa muganga kuki waje hano utajye kwa muganga ntajya mbega njyewe ibyambayeho gusa ntageze mu nzira kati sawa ntabwo ujye kwa muganga bose yibonye mukuru no njye kwa muganga njye kwa muganga baramvura buke bama imiti ku bukenge mu kazi ndetse ku byo ukoraho bagashoboye nta kibazo ndakora
nkora nkajya kwa mwakama imiti bashyamo indodo bazikuramo urakira urakira numba uyu munsi ndiyakira nyine uyu munsi uramenye nuzongeye gukirisha kwiruka nari ubigenze gute bunyine gihe cyose zerano uyu munsi icyo gero nkwe iki cyaye ewe warabyutse mu gitondo wagubyuka mu gitondo nyine none nari najye mu mupira navuye mu kazi n'injoro ukunda n'umupira eh bagunda match cyane none mbuye mu kazi nkuko nashye njya kwa match none match njya kudireba ndakina ba musasa stadium ubwo tazata ziro ngira mu rugo nka sasa ryamunaniwe ryamunaniwe rero buke buye buke mbona bwakeye n'amasaha yagiye birancanga nakuru wajya amasasa baziro kare ubyuke mu gitoro cy'amukazi niwe nakuriye ko nyine ko naryamye mbona bise buke aka mwanya kare umva nyifite umunaniro uhita ubyuka wiruka ndabona indi teka ikiri gukoresha kare rukanye ngereho kare wenda wenda nyerwe iminota nkitana ariko itari minota myinshi kuri njye n'agakenda fata isaha yose ese ubundi ubwiye munota ubundi wari wari kubugezayo wenda habiri ngo iminota nkitana cyangwa icumi banze ni ibintu byo kwirukanka cyangwa kugenda nawe wiyaminiya ndiyaminiya burya njyewe ariko burya nk'umukoresha wawe uramutse umubeshye ugiye ukamubwira ati rero uramutse ukerereweho ariko iminota mikeya yakwihangana ariko niba ufite shobuja wamubeshya nako wenda wakererwa mu kazi ukarenzaho iminota makumyabiri kubyumva byamugora cyangwa se akumubeshya beshya kuko yakubeshya umuntu nka bosi wawe ahita akuramo umubeshya ku buryo ugezeyo ukambwira atari kubihangane bosi gutya na gutya ndemeye ko nakere bakubona ibyatsi impamvu ni niyo akabona ko iminota mike wakereho ukazi akihangana arihangana ariko ni gutya ukazi waba wakereho iminota mirongo itatu yose ntabona ko nyine udakeneye akazi yego kandi kuko utuze muri Kigali ariko ni Kigali nyine tubayemo turi mu mahanga aha ni mu kindi gihugu ntabwo wajya gufata akazi ka shobuja ngo ukagire nk'akawe ugakiniremo ejo yakwirukana akazana n'undi yeje kwati igendere ako gasubanze ukunda kwambara cyangwa mu kanya byo nindi kuvuga wagwa akubona bayina kandi cyangwa pe gena igende yo kunye mbonye nabambaye Jordan 1 ndumirwa eh wono wana rije mbona wanatebeje na gasentire washyizemo agashati wafunze neza kabisa abati rono uyu mugabo eh ariko buranye ne yukora akazi ugomba no kwambara neza yego kose nibyo ukora kanagaragara n'umukoresha nakabona ko nyine amafaranga guhemba atapfumuse atazavangura muntu ngo aramwe inzoga ngo niyambara wapi marizana bindindi none se bugaso nk'iyo ugiye kwa mu nanjye ngo kwa muga iyo ugiye ku isoko nk'ipantaro ugiye kugura ipantaro bigenda bite ipantaro se ntabwo atari ipantaro yambara ndayibona ariko ibyo byose ipantaro yawe ibyo byose n'ipantaro yanjye ziba zitandukanye yanjye niba ari ndende niba nambara 43 mu nda ku burebure ndakaba ari nka metero cyangwa se akaba ari nka santimetero 40 itandukanye ni yawe wenda si ibyo wenda ni burya bacumaga mu kinyarwanda ngo ibanga ry'akabindi rimenywa n'iki rimenywa n'ingata yego none se nyine njye nshaka kujya nyine utumara amatsiko iyo ugiye kugura imyenda bigenda bite ku isoko nyine ubwo ni njye ubizi cyaba tumaze amatsiko wa mfura we ibanga ryaka n'imenywa n'ingata burya ugura mu bana nose wagura mu bana nose abantu mu nda se nawe oya ariko byo byose urabona wenda nk'umwana njye mfite imyenda ashobora kuba yakwambara nawe usanga yenda yagukwira mu bumwe cyangwa no mu nda no mu nda tuba temeze zire z'uburebure oya umupira wo ni muri ne bino ku ipana urana urimo na stretching no mu nda ariko ipanaro yo ntabwo ari ndende ipantaro kandi biragaragara ko ushobora kuba warayikubye warayiciye ukayikuba ukayigabanya mu maguru rozi buri icupa aya ni icupa rayaumusirimu kujya kure wenda wenda si ukubamuha iki ndajya nka shopingi ipantaro nk'isanzwe gutya nk'iyanjye nk'iyawe nkahita nk'abanyamizire ndende zirindiye ngaho ukazigabanyaho akagabanya no mu nda yayo bamara kugabanyaho bafashe mizire z'uburebure bwanjye no mu nda y'ipantaro ubwo iyo pantaro niyo umugabo waguze cyangwa umusore bivuga ngo aka kanya ipantaro ngura nawe niyo ugura ariko wowe bacamo wenda niba guhenda kandi ukeneye ibintu bitagira nose wabyirutse ntabwo nayigura nkayibona
nkayigabanyisha nkayihana umutera akayigabanyisha nkamwishyura ako nkabona ipantaro nshaka njye nkayambara nkagenda inkweto bigenda bite inkweto n'ibisanzwe inkweto njya numva ngongo inkweto ngongo kuko ndabona ikintu ufite ntago ari kinini ushaka kuwambara nka 20 n'umunani 29 3 na 5 3 na 6 kunkweto ubwo se ubwo ugiye niba amafaranga baguca ku nkweto siyo nanjye bancubu oya oya kwa kunjya numva umuntu twaganira ucuruza ibintu by'inkweto yarambwiye ngo ubu ningo inkweto ngo zitwa ko ari z'abakuru ngo ni ngo kuva ngo kuri nimero 29 ngo kuzamura nyine imiro nanone ariko oya ni 3 na 29 siribuka neza 3 na 9 3 na 9 kuzamura ngo izo nkweto nyine ngo abariza bari nkuru cyane buryo ahubwo ngiye 3 na 5 3 na 6 yego none se ubwo ntago baguhenda ntago ntago ngeze 3 na 5 ngiye kumwita yanjye yego 3 na 5 njya iyo ariyo yose mbona nashimye ntago bavuga ngo barabona ngo ukuze ngo yaba oya iyo ngende nkareba inkweto zirarariya nka shopping nka cagura nkareba iyo nshimye tukavugana ariko ntago ngeze 3 na 5 wamaze gushyiraho igiciro nicyo ngicyo ipantaro yo ipantaro ni ukujya nkareba hariya ni uko aho nyibonye ni 3000 byanjye 3000 reka nawe ipantaro se yagura ipantaro nziza mbona nziza gutyo yanuza yarya bazita ngukira simbiza amazina yawe ntabwo mbiza mbona zino z'amanuza bambara ku makote nziza wenda simbiza ko ngiyeyo ngegera nkareba hariya nkareba udupantaro mbona nyine ntabwo wajya gushaka ipantaro hariya nziza muri shopping kuko wajya hano hasi muri press cyangwa ibikiri biki ntajya nkareba ntajya hano buriya haciriritse hadahenze cyane reka reka nkano umuntu uza nkano kunaraga ubona ko hari amashopu ahandi ujya muri twa tuna dudu ahandi ujya gucaguramo mu bawe ugenda mu maporotomante hari aho wakirirwa njyamo ngewe wapi wakareka ujya hehe njyewe kujya narara muri caguwa ngewe si ibyo kwiyemera si ibyo kwishyiraho ya muri caguwa nkareba agaparo mbonamo keza ukinkabwa umuntu cyangwa ugiye kwicuza ati ngira n'agaparo keza kagaragara karebamo yamaze kubona na size yawe yabaye ibonye kare kati bati dore ngo tukavuga ngo nishyura nuko ngiye ngiye ngo nanjye uzanjyana ahantu nanjye ujye ugurira nanjye ngaza kwiyemera ngo ngiye gushaka umwenda ngo wahenze cyane wapi wenda none se iyo wambaye neza wowe wa munsi uvuga ngo urasuhutse wenda ugiye gusangira n'inshuti zawe cyangwa se ugiye gusura nk'umuryango uba wambaye gute hariya ngomba kugenda ngo bamwe nibura nk'agapantaro ka 3 agapira ka 3 yego niyo 15 rwose niyambara nkagenda uba wambaye neza watebeje neza ugiye no mu bukwe cyongeye gusa n'umucyo ngiye nk'ari mu bukwe cyangwa se yarangiye n'umuntu yenda mu cyoro ahantu ndamuherekeje agira mbyambaye buryo ako nkabonye wera nanjye ngere nambaye neza ejo si cyane ibikaze kuko nagwa nkawe ubwawe wenda nkawe ushaka kwambara nk'umwenda urwagaze wowe wose hamwe kuva ku kinyi kujya ku musatsi wenda nkawe ushaka guhagarara nka senkani cyangwa nka veni cyangwa utara wenda nka senkani ako wenda nkwesha ngiye nkwesha nka tarani ngewe ake nkabaye nta kibazo ndambaye akubera n'umumbona bwa ati wenda uriya muntu ariko nubwo yambaye nta kibazo nuko ashobora kubura nawe ashobora kwipanga gutyo rero kasa ngiye ntagutinye kabisa uri umusirimu cyane hasi ubu ni kuva wagira mu mujyi ubu nturaburiramo mbura gute kwa kundi usanga wenda niba bavuga ngo mariyo tingo iri hano usanga ngo sereni iri hano ugasanga urabuze cyangwa bigasaba ko uhamagara wawe abazi bagutore oya ntakarekareka mbese waburira gute ubu kigali urayizenguruka yose ahantu hose urahazi yose cyane ko ntabwo najyana ngo mariberwe ntakareka ugeze ahirwa n'icyapa cyanditseho ahantu ngo harabe ibiki n'ibiki cyahita kinyuzaho undi batayiruhuye ubu hareba hose ubu hareba mbese wambwiye ngo ukora muri lagarete mpamvu ko ntabwo wayoberwa ntuzi ibintu ubikoramo unabireba birakwegereye hari abantu ariko bareba ibintu bataranabiryaho ahantu bareba ibintu bataranabiryaho batabiryaho ubikoramo utabiryaho ugomba kubiryaho ahubwo byose ukabizenguruka ukabyumva kanya ati uyu mugati wambaga uryoha gutya pe kupe uryoha gutya na gutya ukumva ko pe furanse na hambaga bitandukanye ukumva ko sandwich na pekupe bihita bimeze kimwe nyine
igiye nyine bitaruka bitari imisembura byo bitari kumva bya babivanze no bikozwe nyine umva ko nyine babitarukanye ukoma kubijoka ukoma kubijoka bwa ati bibintu bagabikureka umva umugati ikuntu teye umva ko ni hambaga kuntu iryo pe français iryo iti yego pe coupe iti nite grine imeziti ukabitandukanye ukabyumva none se iyo wishimye cyane cyangwa se cyagenda baguhembye ufite amafaranga rwose uvuga ati uyu munsi ndaza kwigurira akantu nkanjye urya iki ndyo mureti ukunda umureti cyane umureti n'akabyera aho ngaho umureti n'akabyera kakanorese kawe uguvuga uburiye neza ntacyo rwose iyo nabamembye ntacyo rwose ni umureti wariya umureti ukozemo n'agafiriti nyine yego agasipesiyare n'akabyera wariya nibyo nire buri buzima bwanjye numva nta kibazo biba bingiye ku mutima neza ntabwo ukunda inyama inyama ndazirya ariko inyama ntabwo nzikunda cyane bitewe n'uko nyine naho nkwa muri agahita hariya ni mu nyama gusa cyane kandi burya ibintu bikoramo n'imyuka yabyo byanga bikunda burayira biba yaguteye cyane ntabwo wajya umutima wawe ugira pe ntabwo umutima wari hari hanga ibiki n'ibiki inkoko wapi n'izo nkoko turi muri se wawe inkoko se vera n'inkoko ubu nkoko urayirya hari abarateka bashaka kuba baguhata abakozi munsi mubahe ku nyama barya yego ukarya nawe umunsi bikakugeraho nite nuko n'izo nyama unazikoramo ukora muri burangeri yabyo harimo za mburete harimo sosi sariya inyama z'isambusa urabireba ibyo byose kandi byose bikorwa muri paritema imwe ni ukuvuga wenda isambusa z'inyama mba ari mu kazi kajya hariya ziriya gutya na gutya ntabwo rero inyama ziratekerwamo hariya mbese uwo mwuka wabyo wose uba ukugeraho ntabwo rero wamenya nk'umuntu wo hanze ariyo utabyumva cyangwa utabyumva mbese ikibazo gisigaye niho gihari wowe hari ahantu ko musigaye mbona hagenda abantu b'abazungu n'abantu bavuga indimi zitandukanye hari ahantu buriya muvugana gute wowe ngiye mba ni muri buranje ni imbere hakuraho n'abari abo baba bari hanze kuri tarasi baje kurya nyine ndetse nawe muhura gutya wenda mucakiranye ndagira ikintu ashaka kukubaza mukagira uko muvugana nka cyagiye wenda akazi kanjye kaba gasojwe nkasubitse nsohotse wenda nitahiye wenda mwabura muri parikingi wenda aparitse cyangwa atashye cyangwa se ese ubwo nk'iyo ushaka kumubwira ati dore umunsi byanze rwose kandi ubona ukeneye kugira ngo akubwire ngo ajya kuyimubwira wenda ushaka kuyibonera kakuvugisha akaba yakuvugisha mu muvugana ngo iki ajya ushaka kuzamo mu gifaransa yakubwira ati bonjuru bonjuru se koma sava wenda ukamu cyangwa kugira ngo bonjuru bonjuru sava ati no kere porobureme iyo ukoze muri kabati iyo ukoze mufuka kabati ahita bati akwiye ko nta kintu afite wenda agahita azamuramo nka bitanu ati oke merisi boku ukaba yamukuyemo ntabwo uba yamukuye maze ubona ko aba yakwishimiye cyangwa hejuru ati ko muvugana ubwo hajemo ibintu byinshi bituma ubwira ati ndeka reka reka nuko mubanye nuko nyine atwaza cyari igihe nakubona gutyo wenda yakwimenya kwikundiye akaguhamagara yakwikundiye agahita aguhamagara agahita akora umufuka ati nari icyo namwatse nari icyo hari n'abazungu beza pe bafite umutima mwiza akaguhamagara ukagenda kujya mu gafaransa mu gake yabo mukavugana yarangiza akwita ukwiye kugaragaza nko mu modoka afunguye abantu asamo akanote ka sinzi niba k'igihumbi cya bitanu aguhereza ko abantu basigaye bavuga ngo abantu benshi muri iyi minsi bavuga icyongereza se we akantu k'icyongereza ko ntabwo ujya ugashobora icyongereza n'izo ataraziye ibyongereza nta muntu usura wakubwira kongera uzo ugasanga biragucanye cyangwa se ukihagararaho waba uri kereka ngo ukakenera ku cyongereza yakareka ntabwo byakunda yakwitamo hari rwose mu cyongereza yavuga byinshi ukaba wataha no i don't speak in english utuvuga ngo
No, I don't speak in English. Ugumubwiye ngo kangwa ati ngiye sinumba icyongereza. Iwawe mbiye gucyo. Hari umuntu akuremera ati gwa toke. Aramakanye kuri cyo. Kata yaza ngundi muntu hari ya bukaita muvugana kubaza ibintu. Aje kwera mu ganiro. Arimubwira akubwira gucyo. Ubwo uyu munsi ukabura yatsindiye nayo. Kata gwa toke. Kata makaka kan kubata cyo. Agaswahili ko nago gerageza. Oya reka da. Henze ko abantu mutuye ko ari hafi n'umupaka buri igiswahili arukuno mugerageza. Eh biswahili gabara kayo ano kayonza mu buganza. No n'umuntu y'u Tanzania atazo muri uri kirehe cyangwa ngoma. Ntabwo mwagomba ko bangaba muri ngoma no muri kayonza nabo. Ako mwagomba ko bangaba indi minako mwahuza. Reka. None se ujya wumva umuziki? Umuziki. Ukunda abaye bahanze bo mu Rwanda? Mu Rwanda. Mu Rwanda bana najya mbakunda akera ko bana kunageze bana aritsina najya nkunda mu Rwanda. Iza kubivamo nyinda ndarababara cyane. Gitwa ngo iki? Bitagadiri mu boys. Yego. Akunda ngo tuwe turimbo twabo. Nyinshi cyane. Ba ndimbo ya bitaga magorwa. Kaya sindirimbo ko numva biteye ibiteye. Yakundaga buryo. Ya ndimbo cyane. Ndimbo ya witwa data ninde. Bitaga mamirizo ukuri. Iyo bitaga ngo bera. Zambarize mama. Hari umufan. Cyane akunze nikundira platine. Uyu munsi umuntu asigaye niwe mundi nyuma w'ungu. Ukunda kae ka platine? Akae karembo ka platine uyu munsi usigaye ukunda. Ari mbaza platine. Ubungu bizo afite mu ngu bu. Zari nyinshi cyane ubungu nyine. Nkunda ubungu nyine ko. Njambura gutse. Ubundi mwanzu ukunda ninde? Iyi minsi nk'umuntu umva umuziki cyangwa utembe. Nawe ni ari platine. Niwe nikundira. Prose melodi ntabwo umukunda se? Akaraka. Reka na The Ben se? Akaraka. Bura nkunda platine bari wemu niyumvamo. Bari nakunda gatiye musi na platine. Ewana cyane ariko. Ubwo se ariko ugakunda na filime nanone? Filime? Bari nakunda umupira nakunda umuziki. Ibyo byajyaga mu maraso. Uyu mupira uyu munsi ubu wihebeye umupira. Wihebeye umupira. Ni umupira, ni umuziki. Wabonye ko Amavubi yatsinzwe? Amavubi ya hehe, ariko nyine bibaho. Ubona Amavubi azira iki? Amavubi? Nizo mbaraga zayo. Beni bene yayo yayitsinze rwose. Ariko nizo mbaraga zayo buriya, ntuzi wagira uti. Ibaze umwaka umwe imyaka ibiri ikarangira ikipe itsindwa imyaka ingahe? Nk'uko muri hano batsindiye Mbare bayatsinze ejo ntabwo azatsinda buriya. Ibyo bintu usa urabyize? Ntabwo yatsinzwe na Beni. Hari igihe yakubita ikipe aje ikomeye. Uzabaze. Abantu bagatangara. Uzabaze. Abantu ngo bafane Amavubi bose ngo umutima warabariye. Ariko baridunda. Mwese Amavubi yakubise South Africa. Aho ni muhe mwaka? Ejo bundi. Yakubise biri kubusa cyangwa ugiye kuzana za kipe zo muri anda iyi gikombe Cote d'Ivoire yatwaye. South Africa yagarukiye hehe? Kandi South Africa yakubiswe n'Amavubi. Ushaka gusanga ariyo nshuro ya mbere ya stade y'Amajyepfo mba y'Amajyepfo. Yakubise bibiri utanakozemo. Nore South Africa ejo bundi ntabwo ejo bundi mu gihe cy'igikombe cya Afurika. Nose South Africa yari ikomeye. Yavuyemo kimwe cya kangahe? Bivuze ko ikipe nka Beni ukuntu yabona. Uyu se ureba umukino nijoro? Ntabwo nawurebye. Nta n'ubu bacishijeho twahura turawubura. Ngo bawucishijeho ngo habura iminota itanu. Ntabwo bawucishijeho habura mu nyongera. Iminota irenga itanu iba ari itanu. Nawe bazanye nibwo babyibutse. Tugana ku musozi w'ikiganiro cyacu. Nshaka kugira ngo ubwire abantu cyangwa se ubwire abadukurikira. Ese kuba babona umuntu nk'ayo ukuntu ureshya cyangwa se ukuntu ungana bisobanuye cyangwa se bigaragaza intege zawe nye cyangwa se bigaragaza yuko nta bwenge cyangwa se wenda ko abantu bagomba kugusuzugura bitwaje icyo uri cyo cyangwa se uko ungana? Ibyo biterwa n'imyumvire y'abantu. Hakuba muzambona kanseka ese ubwo waba ari muzima? Ni ikibazo. Baka uri muremure siko kuvuga ngo buriya banjye icyo njya mbwira abantu bajya n'umuntu ajya anseka. Umuntu akanseka agasanga umuntu mama arabyaye afite abana ugasanga umuntu w'umupapa afite urugo hanyuma ko umunsetse buriya wowe uramutse ubyaye kiri hasi yanjye buriya wabyitwa mute
ko muri iminsi abane mu bagere babyara abantu ko mu mabyaye ikintu tamenye aricyo ko umuntu abyaye umwana wigira gutya duvite rwose imeze gutya hibwo sanga mijo sije imitsi nikora none ngiye muri Afrika ngiye ndagenda ndi muzima wagira icyo mbaye nacyo mbaye byanjye ariko rashinje imana cyako imana izambore kera nyiri umwana nigeze gutuka imana ako imana izambore watutse imana ngo iki kera nyine nanya nzuka ngiye mu muntu wanyuma nanyuma ku isi imana arimye nabi reko najaga mbifota najaga ngiye mu muhanda kuri abana bakanshungera abana bakangenda nkava nkaga nkajya kurya nyuma abantu bangendo icyo gihe wareshyaga gute nawe mfite metero imwe wowe so ufite zinga mfite imwe na mfite imwe na 28 ubu suko zifite nakujya imwe ntabwo yari buzuye nko muri za 95 kurenda hasi cyane kusaba kuri mukuru 95 wari uriho ufite imyaka ingahe ubwo ndi mukuru ufite imyaka ingahe ntabwo nayivuga ni nka hagati ya 35 kuri 40 ingahe ni 30 na hagati ya 35 cyangwa 30 na ubwo twabika 30 twazamutse 30 na ubwo bumviraho mama uje nashaka byumva ntabwo urongeye nashinja imana kuko yandemye gutya ndabishimira cyane pe kuko ntabwo yari yibeshye wisenze imana uyisaba iki njyewe njyewe ubundi iyo ngiye kuryama nsaba imana ngo mbabare buke ndi muzima ubume amahoro umwe kubana na bagenzi banjye umwe gukorana neza n'abo dukorana mu kazi nibyo usenga usaba imana kandi umpe ifunguro rigutunga rya buri munsi ibyo byonyine kandi ndagushimiye kuba mpaye n'akazi icyo ni cyo kintu cya mbere nkushimira ariko ukomeze imbaraga zo gukora mu buzima bwanjye iyo urakaye ukora iki iyo ndakaye mu buzima bananga n'umuntu ndakaze wigeze urwana n'umuntu nararwanye biratinda byagenze bite ntiga rwana niba yize kurwana n'umuntu nubwo dore nkubu ngiyi narangiye narwanye n'umuntu muremure turarwana tangira ko wamukubise mushyira hasi yari afite n'umugore uwo mugabo yari afite n'umugore turarwana mushyira hasi muri hejuru umugore arabireba utangira ko wamuriye jido ariko umugore arabireba abona ntibiri bukundi umugore agenda azana inkoni aramvutura mu mugongo yaraguhuye yaramvutagura inkoni zindiye mumvaho wa mugabo nawe kubera umujinya yagiye afata ipanga hariya agiye kumvita umuntu ahangaha njya kugenda gukinga nk'ubudere ngiyi mwa bantu dore ngiyi ahubwo wari wamukubise nawe yazanye umuntu agiye kunema mu mutwe ndakinga ngifata ahangaha abona urushonzi rw'amaraso ruraturenga ubwo mwe mwapfuye iki byari bimwe by'agasuzuguro bya bindi bibano byakomye kumusuzugura byo kunuka nanjye ndamutuka turasubizanye nibwo yaje yemeye ngo ajye kumwubita rero ariko ngo abantu bareshya namwe buriya ngo muzi kurwana simbiza nk'umwe umuntu akajya kugufata ugahita unyura hagati y'amaguru kuko natigeze mbyitoza ngo umuntu ugahita umuhita munyura hagati y'amaguru nabyo simbiza ntabwo ndayanyuramo ugahita umukubita akantu ugahita ukomeza ewana ndabarisa oke ntari binyemeye kwa mwana ndivuza barandoda oke ndakira ubweruka icyo gihe kurwana icyo gihe wahise unabireka nyine kurwana akagira ntabwo ariko nibyo ariko niko yari yanyiyenjejeho cyane yanasuzwe buranyine ariko nuko umugore yamutabaye niyo mahirwe nawe azajya wasenga imana ubu n'uyu munsi bano gushaka ni byiza kandi na bibi n'uyu munsi barajya kureba akagira ubwoba arabibona narabibona baramukanze ariko narambwiye ni mani nisaba umugore yarakurokoye banarakwishe ujye usengera umugore wawe ubwo yatahe abana ari ukuntu igira hasi kuko umujinya nari mfite nari bukurekure nibura mbanze kubona ko nibura nawe ari wamugaye umugore aramutabara nuko ndabari sawa washatse neza ugize amahirwe umugore arakurokoye niko aramubwiye nubu arabizi none wese dusohoye ikiganiro cyacu ushaka kugira ngo harya ufite nimero ya telefone cyangwa ya nimero ya telefone nzayigushyire mu kiganiro
kugira ngo nibishoboka wenda hagize umuntu wakugurira gafanta cyangwa wagira gute ya akakugura cyangwa se niba ashaka kuba wenda yanagukenera cyangwa se yagukeneye muri service runaka yanaguhamagara akakubona harimo ya telefoni bado naka ikubwiye ko nanga abantu bara abantu byitangaza makuru ba nk'ibi byanyu bahita baguhamagara bagukeneye arambona nkuko yambonaho Mube bari bakurebe mukanye cyangwa ejo nuna biposti na simbizi reka kwe ku buryo buhari bushoboka umuntu uzagira wenda icyo yanda yakumarira wenda reka dufate na kino cy'umweru hagize ari bihari wenda umuntu azanike muri commentaire wenda nawe ugira ati ma telefone nzaguha na marinki wenda umuntu uzagira cyo kugeraza byandika muri commentaire nanjye ubwo nzamusubiza niba ari uburyo bushoboka nzabikugezaho nyine arakubona nkuko yambona we azabyandika muri commentaire yuko ari ikintu yakugenera ubwo ikintu nacyohereza tuzanye dukora ikintu kiganiro mbereka nereka ibimazina y'umuntu n'ikintu yakugeneye ukora none wenda ubundanga gutya umwambura kuba turamunamura gute wenda hehe muri kino gihugu wenda harimo abantu cyo kwa dabinyanga mugayo beza hatari bano ba mayibo bagere bafite bwa mukoro za mikoro mu mihanda ngo yakubona ngo katuganire ngo tupate ka interview ubu nayo nakubashye naje gusuzugura yakubona ni wa muntu navuze mbere tutangira ayo marayika mavius ni waje shinga studio ngo buriya ngo renguza ngo tuvugane ngo nzakugura fanta ngo note igihumbi nibi ibi byashinga ngo kuya munde ngo muzamurire ibyo yatangaza makuru abo ngo nibo bantu nanga mu buzima narabanga ariko oya nibyo hakwenda ari wakubaza ari wakubaza ati wa munda mushaka nibyo akafatika nakumbwira ibintu bizima ya nibyo wo mbona ibitu reka rero ngushimire ndetse n'ifu nizere neza ko wenda ubutatsonya tukagirana ikiganiro kiryoshye nk'uko uyu munsi twaganiriye kandi reka ngushimire no kubwa umwanya wawe wafashe oke nari bwo kuzita ntabwo nimero yanjye yo oke bita nayishyiraho yego wayivuga nta kibazo ni 0789 72 81 34 ni nayo nimero nyine nkoresha gusa najya kubanga ama yate ongera isubiremo kugira ngo 0789 77 84 34 nizere neza ko abagomba kuyumva bayumvishe ndetse reka mbone kugira ngo nawe ngushimire urakoze cyane sawa urakoze turi kumwe